Muri Kuvugana. Nyakanga n'ukwezi kwa kangahe, Gito? Nyakanga ni ukwezi kwa mbere, ni ukwezi kwa mbere k'umwaka tuba dutangiye nyine uwo mwaka ya. Kandi nakubwiye ko iyo unyweye itabi ryinshi rikugira ikintu Ariko Nzovu. cy'igicu. None se bakoje Nyakanga ngo ni ukwezi kwa mbere? Ukwezi kwa mbere ni Mutarama. Ni Mutarama se Ukwezi cyangwa kwa wasinze? karindwi ni Nyakanga. Ariko iyo unyweye malt urasinda, ko malt idasindisha wanyweye Malt iki? Malt ni akaji None se malt iragusindisha bigeze aho ngaho? Zana n'inywere, njye mba nifite n'icyaka. Nzovu, kamubaza akandi kabazo. Wigotomera amazi. Naho inkoko mu Gifaransa yitwa ngo iki? Inkoko yitwa les enfants. Tugiye guhaguruka udahinnye amavi, urabona ukuntu umeze. Yego, gutyo turambuye. Wowe urahaguruka, ni ukuvuga ngo udahinnye amavi uhita uhaguruka, uhita uhagarara. Gute? Tugenda, ibyo byoroshye ngibyo, ahubwo nkahagarara. Twagiye. Icya mbere ni ibikorwa. Twagiye. Rimwe, kabiri, gatatu. Ngo uriya muntu ntabwo ubona ko musa wa wundi bashyizeho wambaye agatishati k'umutuku n'ingofero y'umutuku? Kariya gatishati ntago nigeze umwenda utukura, ntago nigeze umwenda utukura, nta nubwo nkunda imituku. Iyo utuye umuntu ugomba kuvuga ijambo, ntawe uvuga ijambo buriya yicaye. N'ubundi usa nk'uwicaye. N'undi umuntu arahaguruka. Uhaguruka usa n'uwicaye, nta kibazo. Oya, niyo uhagaze se ubundi ko umeze nk'uwicaye? Usutamye. Uko ko urwo runtu wetetana uzarugeza. Wowe uramforosa. Uzi njyewe ndongora kangahe mu Urafata cyumweru? uruntu ukarugendana, wagira ngo uragendana indembo, ugahambawe ugahamba umwaka ugapfusha. Kapfusha umwana urwaje undi kavuna. Oya, ariko Njyana ntukaforce umuntu kurongora niba atabishaka Si uburenganzira bwawe. Nyambwira, bagushyize Droit de l'homme. Baragucitse, bamaze kugucika, umwe yaragucitse, ninde mukubwire? Anje se. Ange Fantase nguwo. Ange. Ko yagucitse se? Uriya ni Aline. Aline nawe yarambeshyeye, kumbe afite kyste de d'ovaire, ntago yigeze atwita. Hi. Ariko ubu nzatera inda shahu. Shahu uzamuhamya byo, uratinze, ufite ibintu mu mubiri byinshi. Umujinya mfite. Umfite iyarara ryinshi, yewe uzamuhe Njye mfite kumanya ko ugomba kurongora ugahamba, urandambiye. Uzica umuntu. Urandambiye yewe.